channel yacu. Mu isomo riheruka twigiye hamwe uburyo ushobora kwandikira umuntu ibaruwa, uburyo ushobora gusubiza umuntu wakwandikiye ibaruwa, waba wemeza cyangwa unahakana. Muri rino somo rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kugaragaza ikintu wishimiye cyangwa ikintu utishimiye, ikintu cyagushimisha cyangwa ikitagushimishije. Ibyo tugiye kurebera hamwe muri rino somo. Lektion 52. Lektion 52. Gefallen und Missgefallen ausdrücken. Gefallen und Missgefallen ausdrücken. Yego. Gefallen ausdrücken. Iyi ni inshinga bita ausdrücken, to express. Ausdrücken, to express. Noneho gefallen ni ibintu bigushimishije cyangwa ibintu wishimiye. Yego. Gefallen ausdrücken ni ukugaragaza amarangamutima y'ibintu wishimiye. Yego. Hano hari interuro ushobora gukoresha zitandukanye. Das gefällt mir. Ibyo biranshimishije cyangwa se icyo kiranshimishije. Das Auto gefällt mir. Ubwo ni urugero niba ari nk'imodoka. Iyo modoka iranshimishije. Iyi modoka iranshimishije. Er gefällt mir. Aranshimishije. Yego, iyi e ihagarariye umuntu w'igitsina gabo cyangwa se ikindi kintu cy'igitsina gabo mu Kidage. Aranshimishije cyangwa kiranshimishije. Das gefällt mir sehr gut. Aka kajambo sehr gut bishatse kuvuga cyane. Ni ukuvuga ngo rero icyo kiranshimishije cyane. Das gefällt mir sehr gut. Ich hatte viel Spaß. Ich hatte viel Spaß. Nari mfite ibyishimo byinshi. Yego, cyangwa se narishimye, narinjoyinze. Yego. I had a lot of fun. Hano mu Cyongereza. Narishimye cyane, narinjoyinze. Yego. Es ist cyangwa es war toll. Nimba uri kuvuga ibintu biri présent, biri aka kanya. Es ist toll, ni cyiza cyane. Cyangwa se es war toll, byari byiza cyane. Cyangwa cyari cyiza cyane. Cyangwa klasse. Cyangwa super. Ushobora gukoresha ubwo buryo butandukanye. Es war toll cyangwa klasse cyangwa super. Das ist ganz toll. Icyo kintu ni cyiza cyane. Iki ni cyiza cyane. Das ist ganz toll. Ni cyiza cyane. Ibi ngibi ushobora no kubivuga urugero nk'umuntu aguhaye nk'igitekerezo. Ushobora kumubwira ngo das ist ganz toll. Ibyo ni byiza cyane. Nibyo rwose. Ich finde das echt klasse. Ndabona cyangwa se ndumva ibyo ari byiza cyane. Iri jambo echt n'iyi ganz n'iyi total n'iyi wirklich ni amagambo akoreshwa atsindagira ikintu. Rero es ist ganz toll ni ukuvuga ngo ni cyiza cyane. Ich finde das echt klasse. Ich finde das echt klasse. Ndumva ari byiza cyane. Ni ukuri ndumva ari byiza cyane. Yego, iyi echt iratsindagira nayo. Ni ukuri ndumva ari byiza cyane. Das finde ich total schön. Das finde ich total schön. Ndumva ari byiza cyane. Ich finde das wirklich super. Mu by'ukuri ndumva ari byiza cyane. Urebye aya magambo yose, izi ntero zose zisobanura kimwe, ariko haba harimo gutsindagira hamwe, niyo muri kubona hari mu mabara y'umuhondo. Utu tugambo turi mu mabara y'umuhondo ni utugambo dukoreshwa dutsindagira ikintu urimo uvuga. Yego. Iki ni ikiganiro. Hi Eric, wie findest du mein Kleid? Uyu mukobwa arimo arabaza Eric. Uyu mukobwa arimo arabaza Eric uburyo abona ikanzu ye. Uri kubona kano gakanzu yambaye. Hi Eric, wie findest du mein Kleid? Urabona gute ikanzu yanjye? Das finde ich echt schön. Ndabona imeze neza cyane. Und meine Schuhe, n'inkweto zanjye. Und meine Schuhe, n'inkweto zanjye. Die finde ich auch klasse, nazo zirihariye, ni nziza cyane. Yego, kuvuga ngo iri jambo die ihagarariye izi nkweto. Die, yego, ni nk'uko yari gukoresha sie. Die finde ich auch klasse, ndabona ari nziza cyane. Missgefallen ausdrücken, missgefallen ausdrücken, noneho kugaragaza ibintu bitagushimishije. Das gefällt mir nicht so gut, das gefällt mir nicht so gut, ibyo ntabwo byanshimishije na hato. Das gefällt mir überhaupt nicht, ni ukuvuga ngo ibi ntabwo byanshimishije namba. Iri jambo überhaupt nicht risobanuye habe namba. Ibi ntabwo byanshimishije na gato, habe namba rwose, ntabwo byanshimishije. Das finde ich hässlich cyangwa schlecht, yego, ndabona ari bibi. Yego, iri jambo schlecht cyangwa hässlich bisobanuye bibi, bitameze neza, ni bibi. Das finde ich hässlich cyangwa schlecht, ndabona ari bibi, ndumva ibyo bintu ari bibi, ndumva ibyo bintu ari bibi. Das gefällt mir gar nicht, nta na gato rwose, ibi ntabwo binshimishije na gato, habe na gato. Gar nicht, gar nicht, das gefällt mir gar nicht, ibyo ntabwo binshimishije na gato. Yego, ushobora kubaza umuntu: Was gefällt dir? Was gefällt dir? Uri kubaza nk'umuntu wenda ari nk'ikintu, wenda mwagiye nko gusura ahantu. Urugero, nk'iyo mwagiye gusura ahantu runaka, tuvuge urugero nko muri musée, mushobora gutaha bakababaza ati: "Was gefällt dir?" Ni iki cyagushimishije? Yego. Hanyuma ikindi kibazo cya kabiri: Was gefällt dir gar nicht? Ni iki kitagushimishije? Ushobora kubisubiza mu buryo twabonye haruguru, ushobora kubisubiza mu buryo bwawe bitewe n'uburyo wabonye ibyo muri musée. Ndabashimiye cyane. Ibi ni ibibazo nawe nguhaye nk'umukoro. Was gefällt dir? Was gefällt dir gar nicht? Was gefällt dir gar nicht? Yego, uwo ni umukoro wawe. Was gefällt dir? Ni iki kigushimisha? Was gefällt dir gar nicht? Ni iki kitagushimisha na gato? Byandika hasi muri comment kugira ngo turebe ko iri somo waryumvise neza. Ndagushimiye cyane. Ich danke euch, ndabashimiye. Kanda subscribe, hanyuma ukande aho hasi ku gikumwe ushimiye video. Kandi niba hari icyifuzo, ikibazo, igitekerezo, byandika hasi muri comment kugira ngo twige Ikidage twese tucyumva. Kandi nimba hari inshuti zawe zirimo ziga Ikidage cyangwa zifuza kukimenya, ni byiza ko ubasangiza iyi video kugira ngo babashe kumva Ikidage mu rurimi babasha kumvamo. Murakoze cyane, ndabashimiye. Ich danke euch, ndabashimiye.